Yes, ndabasuhuje kandi nizeye ko mumeze neza aho muherereye mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu muri rusange. Uyu munsi ni amakuru mu by'ukuri y'inkuru idasanzwe. Umuturage yasabye imbabazi Abanyakenya mu izina ry'igihugu cye. Umuturage wa Tanzania witwa Juma Ibrahimu yasabye imbabazi Abanyakenya mu izina ry'igihugu cye nyuma y'amagambo mabi yavuzwe n'abadepite mu nteko nshingamategeko ya Tanzania yatumye abaturage benshi bambuka umupaka uhuza Kenya na Tanzania bagira uburakari bwinshi cyane, batangira gutuka abo badepite ndetse na perezida wa Tanzania ku mbuga nkoranyambaga. Juma Ibrahim yifashishije videwo yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga mu buryo bwihuse cyane, yavuze amagambo yo gusaba imbabazi Abanyakenya, avuga ko asaba imbabazi mu izina ry'igihugu cye, mu izina rya perezida w'igihugu cye Samia Suluhu Hassan, ndetse mu izina ry'abadepite b'igihugu cye batanze ibitekerezo birimo amagambo mabi yibasira Abanyakenya. Ayo magambo yavuzwe n'abadepite ubwo bari bari mu nama mu mujyi wa Dodoma, agaragaza ko Abanyakenya ari abantu badakunda umuco kandi bafite ubwenge bukeya n'ubuzima bwo mu mutwe butameze neza. Bamwe muri abo badepite ba Tanzania bavuze ko Abanyakenya bakwirakwiza ingeso mbi muri Tanzania, kandi rwose Tanzania ntacyo ifite yakwigira ku Banyakenya. Abadepite bakomeje bashimangira ko Tanzania iteye imbere cyane kurusha Kenya. Umwe muri abo badepite ba Tanzania we yahamije rwose ko Abanyakenya bafite ikibazo cy'imitekerereze itameze neza, ndetse ko usanga banarwara indwara z'ihungabana mu buzima bwo mu mutwe. Ayo magambo yazamuye impaka nyinshi cyane cyane mu bakoresha imbuga nkoranyambaga muri Kenya, ndetse akurura intambara y'amagambo yo mu buryo bw'ikoranabuhanga hagati y'abaturage b'ibyo bihugu byombi. Uwo muturage wa Tanzania we rero yiyemeje kuzana ijwi ry'ituze, asaba imbabazi agira ati: "Ku bavandimwe bacu ba Kenya, ni ukuri rwose muturi imbere mu bintu byinshi, harimo iby'ikoranabuhanga no gukoresha artificial intelligence. Rero ndashaka kubasaba imbabazi mu izina ry'igihugu na perezida wacu, tumubabarire." Ikinyamakuru Tuko cyo muri Kenya cyatangaje ko Juma Ibrahim yibukije Abatanzaniya bagenzi be mu mubano mwiza usanzwe urangwa hagati y'ibihugu byombi guhera mu mateka ya kera. Yakomeje agira ati: "Kandi ndasaba abayobozi bacu ba Tanzania, rwose mufite uburenganzira bwo kuganira mwisanzuye mu nteko nshingamategeko, ariko gutuka Abanyakenya mu ruhame bigomba guhagarara. Abanyakenya bemerewe nabo gutanga ibitekerezo byabo, kandi mu gihe bakoze ibisa no kwihorera bashobora gutuma perezida wacu yinjira mu mpaka zitari ngombwa. Ushobora kwibwira ko urarinda perezida, ahubwo ukisanga urimo umukururira kujya mu byondo." Juma Ibrahim kandi yavuze ko ibyo abadepite ba Tanzania bamwe bakora mu nteko nshingamategeko babinyujije mu mbwirwaruhame zabo ari ukutagira diporomasi, kandi amagambo akomeye mabi bakoresha ari ibitekerezo byabo bwite bitandukanye n'iby'Abanyatanzaniya muri rusange. Abasaba kureka izo mvugo zikurura ubwumvikane bukeya mu baturage ndetse no hagati y'ibihugu, y'igihugu cyabo n'ikindi gihugu cya Kenya. Juma Ibrahim kandi yanasobanuye ko gusaba imbabazi Abanyakenya muri ubwo buryo ari ibitekerezo bye bwite, kubera ko atari umuvugizi wa leta ya Tanzania, ahubwo ko ari umuturage wa Tanzania na Afurika y'Uburasirazuba ubona ko izo mvugo z'abadepite b'igihugu cye zidakwiye kuko zikurura ibibazo mu baturanyi. Yakomeje agira ati: "Simvugira guverinoma, nta muntu wantumye, njye ndi Umunyatanzaniya ukunda igihugu cye kandi nkaba n'umuturage wa Afurika y'Uburasirazuba. Abavandimwe b'Abanyakenya, twe turi abaturanyi beza, ntidushaka gukomeza kubona perezida wacu asuzugurwa ku mbuga nkoranyambaga. Ku bantu twakoresheje, dusabye imbabazi rwose, birangirira aha." Niba koko namwe muri abaturage b'Abanyafurika y'Iburasirazuba, ndabasabye ngo mureke twubahe abayobozi bacu. Reka mbashimire cyane, mbashimira ko twabanye. Imana ikomeze ibarinde kandi ibahe umugisha. Mwari kumwe na DME, nawe yo ni Demi Empire. Kora subscribe tujye turushaho kubona amakuru agiye atandukanye ahereye mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu n'isi yose muri rusange. Imana ikomeze iduhane umugisha.